Erega umugisha wanjye, erega ndabona umugisha. Mwana we, ndebera uriya mutipe ukuntu yabaye. Ubu ngubu wasanga yarasariye mu muziki. Kari hatarira uriya, wasanga buriya ari gushaka, buriya atekereza niba buriya yaba ari mu muziki wa danger. Biragoye. Erega mfite ubwoba bwo kuguhomba, gusa nabonye umugisha wanjye. Ese mugisha wanjye kunkurikirana, ariko nakwitayeho. Man, uriya mutipe si umuntu gongaho, man. Ese man, byagenze ute se? Sinari nzi ko abahanzi nabo bacumba kuriya, man. Yewana, byagenze ute se? Uriya mutipe sinigeze kumubona Nyamugogo ari umuhanzi utwika. Yarasaze, man. Hejuru niko, man. Uzi uriya muhanzi namubonye i Rwamagana, yakoraga ibitaramo, ewana concert niwe wazitsindiraga zose, ariko mbonye yarazimye, man. Uriya mujama twahuriye Ramiro ari kugenda n'amaguru, nta n'itike. Man, utambwira ko mwahuye Ramiro? Ramiro hose naho yajya hagera. Ari n'amaguru kugenda aririmba. Man, reka tumukurikire turebe ibyo ari twumve ibyo ari kuririmba. Erega nabonye uri umugisha wanjye, sinshaka guhomba. Abajene, cool. Bimeze bite se? Fresh. Aha si urahazi, man? Yeah, I know. That's Yes. Reba tipe si umwe twahuriraga. Yego, man. Rwamagana. Hano se nahe? Mba ndi gucamo nyine gutya nitemberera. Urabona ko mba nanone akakungugu kaba kandirenze. Akakumbi kaba kakurenze. Efu. Aha nahe se ugiye, man? Man, mba ngiye kureba abashuti banjye, man. Igihe ibintu byari bikimeze neza, mba ngiye kubasura, mba ndi kugenda n'amaguru kugira ngo mbangereho ndebe ko hari umuntu waba ugifite umutima, man. Tuganire, duhuze gutyo tu, niyo mpamvu mba ndi gucamo. Ese man, sha uramwibuka se? Uyu mutipe yaratwikaga. Yawe nose ntabwo ndumiwe, man. Man, ariko twaranagufanaga, bro. Nta mutima mubi, abasaza. Man, none se ko ari ahantu twahuriye hariya za Nyanza, ujya uhamenya se? Hariya nawe ufite abasani benshi cyane. Hariya ahantu twarahahuriye mu ma show. Ahubwo ni agakode waba ufite ngo nkuterereho nk'akantu ndebe ko wabona agatike kakugeza imbere se, man? Man, cyakoze uri nigaje. Ako kantu kankaraga ahubwo ntarebe. Sha nanjye, man, reka nze ngusire akantu, ntago sha nakubonye nabi, man, abona ako gakode narebe. Sha man, reka nkagushyire, reka nkohereze agakode naribi. Murakoze kabisa. Sawa, merci. Murakoze kungurira amazi buriya. Man, bamera umugisha kabisa. Sha haracyariho amaniga disi. Muri abajene n'abana beza, ariko bazamuye amarangamutima yanjye. Haracyariho abantu bazima. Mbese numva hari akarimbo kazamutse mu mutwe. Erega haracyariho abarasta bafite umutima mwiza, erega nabwo muzapfa mugahoraho.